Kaminuza nkuru y'u Rwanda yashinzwe mu mwaka w'1963. Ni umushinga wagizwemo uruhare rukomeye na leta ya Canada. Université Nationale du Rwanda UNR yubatswe iruhande muri Butare ntabwo yabaye igicumbi cy'ubumenyi gusa, ahubwo yanamaze igihe kirekire iri mu ndashyikirwa mu mikino itandukanye, by'akarusho volleyball. Muri aka kanya tugiye kuvuga muri make ku mateka y'umukino wa volleyball muri Kaminuza nkuru y'u Rwanda ishami ry'i Butare. Iki ni igice cya mbere kiza kwibanda ku bigwi by'iyi kipe mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Bidatinze tuzabagezaho n'igice cya kabiri kizaba kivuga kuri volleyball y'iryo shami ry'i Butare rya Kaminuza y'u Rwanda guhera mu mwaka w'1994 kugeza magingo aya. Iyi ni Mukerarugendo TV, televiziyo yanyu. Tubashimire bidasanzwe kuko mumaze kutugaragariza ko muri kumwe natwe. Abatarakora subscribe ni muyikore. Ikindi mukande like na share ndetse mukore comments ubundi twikomereza urugendo. Mu Rwanda volleyball ni umukino watangiriye mu mashuri. Birumvikana ko no muri Kaminuza nkuru y'u Rwanda uwo mukino w'intiti utari kwatangwa. Gusa byatangiye ari ugukina byo gukina nyine kugeza ubwo mu ntangiriro ya za 80 Umunyakanada Yves Boiry afashe gahunda yo gushyira volleyball ku murongo. Uyu Yves Boiry yari umukinnyi akaba n'umutoza. Umukinnyi witwa Mutashya afatwa nk'umwe mu bigaragaje ku ikubitiro nk'ibihangange muri volleyball ya Kaminuza y'Iruhande. Umutoza Yves Boiry yatangije volleyball igororotse, ayigenera umurongo waje kuyobokwa n'imbanza kwasa zazamuye izina rya Kaminuza y'u Butare zirimo Alexandre Ryambabaje, Jean Paul Valois, Jean Bosco Habimana, Gerard Nkusi, Faustin Habineza, tutibagiwe Matusera Rukazamiheto. Mu bandi bakinnyi bari ngenderwaho mu ikipe ya volleyball ya Kaminuza y'u Rwanda i Butare mu mwaka w'1983 twavuga Abdul Kamanzi, Antoine Sebarinda, Joseph Ngarambe, Eugene Semututsi na Martin Mbahunzineza. Uyu Martin Mbahunzineza bakundaga kumwita Yezu cyangwa Le Barbu kubera ubwanwa bw'ikiroso yari yarateretse. Uko imyaka yagendaga isimburana niko bamwe mu bakinnyi barangizaga amasomo yabo muri kaminuza bagasimburwa n'abandi bigahora ari uruhererekane. Mu myaka yakurikiyeho mu ikipe ya kaminuza hinjiyemo amaraso mashya agizwe n'abakinnyi nka Dominique Sebarinda, Bernard Makuza, Vincent Murwanashyaka, Celestin Mwizerwa, Joseph Gatera, Dismas Karangwa bitaga Kacer, Joseph Rwasibo n'abandi. Ubukaka n'ubwemarare bwari bwose mu ikipe ya UNR Volleyball Club batwara ibikombe bicaracara. Mu mwaka w'1987 haje ikiragano gishya. Icyo gihe nibwo hinjiye Robert Bayigamba wari umugabuzi ukomeye w'imipira, akagira n'ukuboko kw'imoso gutyaye kwatunguranaga mu cyo bita deuxième main muri volleyball, umupira ukaruhukira mu maso cyangwa mu gatuza k'abakinnyi babaga bahanganye. Robert Bayigamba yageze no mu bushorishori mu miyoborere y'imikino mu Rwanda kuko yigeze kuba Minisitiri wa Siporo n'Umuco. Mbere yuko tugaruka ku bigwi Robert Bayigamba yagezeho we na bagenzi be mu ikipe ya volleyball ya Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'i Butare, uyu mugabo wakoze amateka agiye kubanza tubwire uko yatangiye gukina volleyball akiri mu mashuri yisumbuye. Nitwa Robert Bayigamba, nk'uko bivuga nkaba naratangiye gukina volleyball ndi muri groupe scolaire mu wa gatatu secondaire, niho numvaga mu mutima wanjye nzakina umupira w'amaguru, ariko turi muri education physique haza umutoza w'ikipe nkuru yitwaga Majyari Frere Sabin, mu Frere Mushariti wari uzwi ari umutoza ukomeye mu gihugu cyacu. Hanyuma aza kureba iyo education physique areba uko uwo munsi twari no gukina volleyball kimwe mu mikino itandukanye. Hanyuma abona intoki zanjye ko ndimo gukoresha umupira kandi nta yari ibyo bya education physique bisanzwe. Narampamagaye atejo ku mugoroba uzaze witoze mu ikipe nkuru. Nirwo rugendo nuko narutangiye mu wa gatatu secondaire. Muri groupe scolaire abari imbere yacu navuga Dominique Sebarinda, ba Nkusi Alphonse wari umunyemoso ukomeye cyane, harimo Gatera uko Dr Gatera twamwitaga Spongo. Ubwo ni Gatera Jean Marie Vianney. Gatera Jean Marie Vianney ukomeye. Nagiyemo nakira ku mwanya wa passeur hari witwa Macumi. Ku gihe cya Robert Bayigamba muri Kaminuza y'u Rwanda volleyball yaho yakomeje kuba ku gasongero. Gusa UNR Volleyball Club yari itangiye kubona bakeba batazuyazaga rimwe na rimwe kuyica mu ryahumye, bakayikora mu jisho ndetse bakaba bayambura n'igikombe. Muri ayo makipe yatinyukaga kaminuza harimo Groupe Scolaire y'u Butare, Seminari ntoya y'u Butare, Mini Transco Volleyball Club na Electrogaz Volleyball Club. Muri batandatu bibanze bari ngenderwaho mu mwaka w'amashuri w'1988 1990
1989 mu ikipe ya kaminuza, twahera kuri Robert Bayigamba nyirizina na Joseph Rwasibo. Aba bombi bari abapaseri, bakagiramo rimwe ugeze imbere akataka, ugeze inyuma akajya yinjira agapasa. Babiri bakinaga hagati, abo twita abafixeri cyangwa abasantro, bari Christophe Nzeyimana na Bertin Akingeneye. Kuri L hakinaga Erikani Nyirishema na Celestin Hakizimana wari uzwi nka Mukoni. Kuri aba hiyongeragaho abasimbura nabo bari bakarishye, barimo Martin Bahunzineza wazaga aje gutabaraho rukomeye kuko yari asigaye ari coach joueur, umukinnyi akaba n'umutoza. Mu mwaka w'1990 Robert Bayigamba yagiye gukora mu mushinga wa Codervam mu Mutara. Cyari icyuho gikomeye ku mwanya w'ubugabuzi bw'imipira, ariko kaminuza y'u Butare ntabwo yajyaga ibura imigozi yihambira, cyane ko buri mwaka amashuri yisumbuye yahoraga yoherezayo impano nshya. Nguko uko uwitwa Safari yinjiye nk'umupaseri mushya. Icyo gihe kandi nibwo UNR Volleyball Club yungutse izindi ngufu, zirimo nyakwigendera Benjamin Imenamikore wari uvuye mu iseminari ntoya y'u Butare, hakaba kandi Theophile Rwamuhizi na Ignace Nzaramyimana wari uzwi nka Elastike. Muri ibyo bihe, ikipe ya kaminuza yakomeje kugira uruhare mu kwimakaza umuco wa volley mu mujyi wa Butare. Umwihariko bari bafite ni inzu ya gymnase yakundaga kuberamo imikino y'ishiraniro, imwe muri yo ikaba yarashoboraga kurangira saa sita z'ijoro. Ibirori bya volleyball byakururaga benshi mu baturage ba Butare. Kurebera volleyball muri gymnase ya kaminuza y'u Butare byabaga ari inyongezo ku bashyitsi babaga baboneyeho gusura abavandimwe n'inshuti zabo zahigaga mu macumbi ya Viet, Misereor, Camboge n'ahandi. Mbere gato ya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994, volleyball ya kaminuza y'u Butare yari yarongeye kwiyubaka bikomeye. Hari hamaze kwinjiramo abandi basore benshi b'ingurutsi, ku buryo kubona aho umenera muri batandatu babanza mu kibuga byaragaterera nzamba, cyane cyane ko bari bahasanze abandi bakabuhariwe bateye ubwoba. Muri abo bakinnyi bashya UNR Volleyball Club yari yungutse harimo Emmanuel Bagaragaza, Alexis Rulisa na Theophile Minani bari barangije muri groupe scolaire y'u Butare, hakaba na Regis Murekezi, umwana wa nyakwigendera Raphael Murekezi wari uzwi nka Fatikaramu i Nyanza. Jenoside yakorewe abatutsi yahitanye abakinnyi benshi ba kaminuza y'u Rwanda. Icyo twavuga nuko hari umwe mu bakinnyi bakiniraga iyi kipe ufunze akurikiranyweho uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu mujyi wa Butare. Uwo ni Jean Paul Mico Myiza uzwi nka Mico. Yari umukinnyi w'umupaseri muri iyi kipe ya kaminuza y'u Butare. Uwo mugabo wari warahungiye muri Swede, yoherejwe mu Rwanda n'icyo gihugu mu mwaka w'2022. Mu butumwa butangwa n'umunyabigwi Robert Bayigamba, arakangurira abasportifu bose kwimakaza urukundo n'izindi ndangagaciro nk'uko byari bimeze ku gihe cyabo. Mu by'ukuri muri rusange siporo yacu yarimo urukundo, twarumvikanaga n'abakinnyi, na n'uyu munsi abo duhuye twibukiranye kumva ari igihe cyiza twabayemo, ikatwigisha kubana n'abantu, ikatwigisha guhangana, ikatwigisha ndetse no kwakira gutsindwa, ukazitegura undi mwaka ko niba utsinzwe shampiyona nta byacitse, ahubwo nyine uravuga uti mugenzi wanjye yadushije, reka nzitegure ubutaha noneho nitoze kurushaho. Numva ari cyo kintu nabwira abantu, hari urukundo, hari ishyaka. Amateka ikipe ya kaminuza nkuru y'u Rwanda ishami ry'u Butare yanditse muri volleyball yakwirwa mu gitabo cy'amapaji menshi cyane. Iki cyari igice cya mbere cyagarukiye mu mwaka w'1994 ubwo mu Rwanda habaga jenoside yakorewe abatutsi. Ese nyuma yaho byaje kugenda bite? Mbese ubu tuvugana volleyball ya Universite y'u Rwanda iri ku ruhe rwego? Byose turabibararikiye mu gice cya kabiri. Munyemerere nongere mbashimire byimazeyo kuba mwafashe umwanya wanyu w'ingenzi mugakurikira aya mateka. Imana ibahe umugisha utagabanyije. Iyi ni Mukerarugendo TV, mwari kumwe na Jean Claude Munyandinda.